Hot 250 mukomere cyane mwese abakunzi b'igikoni, abakunzi ba Hot 250 TV. Uyu munsi ngiye muri ya gahunda yo kugera ku batetsi batandukanye kugira ngo dufatanye mu bijyanye n'igikoni. Ubwo harimo na gahunda y'umusada kugira ngo noneho nabafashe guteka. Hari umugabo mperutse kubona gukora ibiraha mu isantre, ngiye kumuha umusada wo gukora ibiraha. Turakora ibiraha, tubikore, hanyuma ibyo turi buze gukora ndanabimugurira kugira ngo tuze guha n'abantu babashe kutureba barye bumve uko bya biraha bimeze. Rero nateguye ibikoresho nitwaza mu gukora ibiraha, harimo amapuwaro, sereri, kugira ngo ibiraha byacu bize kuba biryoshye, ibitunguru bitukura nayibonye, umunyu bize kuba biryoshye, ayo ni amavuta y'ubuto yo kuza kubikaranga, hanyuma n'ibiro bibiri by'ifarini. Hano harimo ibirayi, ukuza gukora nyine ibirayi bijya mu bira. Nawe rero aho uherereye hose, aho ukorera, niba ufite ahantu utangira amafunguro, haba resitora, haba muri santre, muri karitsiye, niba wifuza ko naza kuguha umusada tugakorana ikiganiro, nimero zanjye urazibona muri description, urazibona no kuri video, ubundi nzaze dutekane. Dutekane. Hari abantu bajya banyandikira muri comment ngo ese ibyo utetse koko biba biryoshye, biba bimeze gute? Uyu munsi abantu baraza kutwumvira, niyo mpamvu navuze ntereka njye muri iyo centre yewe uwo mugabo ubikora. Tugendane rero, tugendane kugira ngo mfite n'imbabura, ya n'imbabura n'amakara, nuko yo ntayaberetse n'amakara arahari. Twitwariye ibikoresho rero kugira ngo tumuhe umusaga, hanyuma duhe n'abantu batwumvira uko bya biraha bimeze. Katugendane. Yemwe we, gendaho turatsinze, 250 n'ukuri ndabemeye. Tugeze rero mu isantre, wa mugabo twamugezeho, uraho neza? Uraho cyane. Yego, kwa makuru? Makuru ni meza. Ubwira abantu bakurikira Hot 250. Bo, nitwa Nzabakira Fideli. Yego. Hari ibintu bijyanye n'ifarini. Ifarini kabisa. Yego. Rero niwe nababwiraga gukora ibintu bijyanye n'ifarini, aha ngaha nta kintu wahaburira. Ikiraha kimeze neza niho kibarizwa kwa Fideli. Amandazi, amakeke, imigati, akabyikorera, urabona ko rwose ari umushinga umeze neza cyane. Twamaze rero guhata ibirayi, tugiye gufatisha imbabura kugira ngo tubanze tubitogose, kugira ngo dutogose ibirayi turibuze gushyira muri bya biraha. Urabona ko nibyo arimo gufatisha imbabura. Bizi neza, ntibimeze neza cyane, na biriya ni ibindi birayi agenda abikora mu byiciro bitewe n'uburyo abakiriya bagenda baza. Rero tugiye gukurikizaho gufatisha imbabura. Ibi igipapuro se? Nta gatambaro nakunye bugufi.
cyangwa turahure hari Kana wanyi ibirayi byahenze ufite ubu ngubu yakuramo ngiye kujya bagurisha mukecuru wahageze komera cyane noneho ntabwo wagiye kuririmba kiliziya yacu tuzadusengera mu rugo ngewe narabimenyereye niho babaje nabimenyereye gusengera mu rugo harya nta mapave bafite uzi ibintu basaba amapave ibirayi tumaze kubikatamo duto duto tugiye gukurikizaho gushyiramo umunyu turabitobosanya n'umunyu amazi bangemo amazi bidemo amazi mwana noneho birangiye twegereye neza wa mufuniko noneho tutegereje ko ibirayi bishya noneho twaba dutunganya ibirungo turi buze gukoresha dukaranga cya kirayi cyangwa tubanze twigire mu ifarini reka tujye mu ifarini kugira ngo ibirungo bitaza kwangirika turaba turetse kubikata turabikata tugeze mu gihe cyo kubikaranga ubu tugiye gukora impapuro zo gukora zo gufungamo bya birayi byacu tugakora isambusa nziza kandi ziryoshye kandi zikundwa rwose kuko
etwaje kuzisanga hano rwose imbaga abantu ije kuzijya yambibona rwose ni mpamvu amaze ntibaje hariho dufite ifari n'ibiro bibiri igiye kwisuka muri basi kuko impamvu igiye gukoresha ino basi mu gupondeyo yagutse biranyorohera uje ubona kuri mu kantu kegeranye saba ahantu hisanzuye yego iyo hisanzuye gipondo umuntu agipondo ugasanga cyahiye neza ikize gutesha umuntu umutwe yego bari ni urabona rwose ko ari na tirene nta kibazo aha rero iyo tumaze gusukamo ifarini hano dushyiramo umunyu yego umunyu ufashe iki ifite umunyu utuma urwo rupapuro ruryoha ku buryo ururya narukombazemo buryoshye yego yego iyo utashyizemo umunyu wumva nta karite uba wumva ari nk'ibintu biri aho gusa ariko iyo ushyizemo nta cyanga ariko iyo ushyizemo wa munyu icyanga kizamo ubu tugiye kuzana umunyu nawo biterwa n'uko umuntu yamenyereye njye nk'uko igipimo cyanjye kuko mbimenyereye si ngombwa ko nkoresha ibipimo suka mu kiganza nkaba nzi ngo ukaba uzi ngo ingano ni iyi bitewe n'ifarini nateguye yego yesu byaza bikunze uyu munyu ubu ndawizeye ko uri bunkorere ni mwishi kandi si mwishi cyane ushobora kuvuga ngo kuri we mu mwishi ariko ukaba arimo gakeya nanone ya karite yagwa urupapuro ntabwo uyumva neza yego ubu tujye gukoresha umunyu hano mu gipuzi cyayo ubu birangiye ni ukuvanga kugira ngo itaza kugira uruhande rumwe uze kuba wakwiremo hose yesu ahaho njye ntabwo bisaba umusemburo cyangwa se capamandazi ni impapuro si ngombwa keretse wenda tugiye gukora izindi porodagiti wenda ugiye gukora iziri spesiyare iziri spesiyare ariko izi ziri aho mu buryo bworoheje ku buryo n'ubundi wa muntu uri gutangira kubikora bitamuvuna gutekereza ibi byaba ari byiza amazi hari ushaka akoresha ashyushye cyangwa se akonje ariko njyewe kuko mbabimenyereye mba nzi ingero y'amazi ishyiramo ngenda ashyiramo make kugira ngo zitaza kugira gute koroha cyane zikaza gupfa ngo ngende nifashishije kandi ntacyo bintwaye kuko mbimenyereye ariko hari utabimenyereye yakoresha nk'ijado ku buryo uzajya upima ukamenya ngo ese aya mazi ashyizemo ushobora kuza guhura cyangwa uramwe mu menshi ushobora kwirara rero ugasukamo ibizi byinshi bikaza kuba bikoroha cyane kandi nta yindi fani ufite yo kugira gute yo kwifashisha aha rero icyo nkora ni ukuvanga nkamenya ese aya mazi gipima ariho nicyo cyangwa se cyo ubwo iyo usanze atari cyo nongeramo utundi tuzi duke ariko nabanje kugira gute kuvanga turebe kugira ngo tutaza kugwa mu gihombo cyo kujya kugira gute uburindi farini kuko benshi ugashyiramo amazi menshi biroroha cyane byakoroha bigatuma ibyo washakaga gukora bitari bukunde aha ngo ndarebye mbona ko nkeneye kongeramo utundi tuzi kuko ntabwo cyashya mufasha yego mbwire yego urekeye ayo yego nabonye ukuntu pasiti imeze ihiye uyijyana aho ushaka cyane bogeye mu buryo bumenyereye bwanjye nkoresha ikarira ku meza nkakatamo
dusate yes. kugira bize kunyorohera kuza gukuramo biye zanjye shaka bitavuye ariko nk'ubu ngubu biro bibiri bivamo amasaha musanga yefe ngiye kora ko menyeye gukora nyinshi ntabwo njya mbyitaho nkora n'ibiro nshobora gukora n'ibiro bine by'ifarini urumva rero guhita ntabwo ndafata igipimo cy'ibiro bibiri ariko ubu tugiye kubirebera hamwe turebe se turebe ngo reka turebe ubuhe buryo bwiza bwakoramo wenda urashaka gukora izo guha abana mu rugo hageze nk'umunsi mukuru cyangwa se agize abashyitsi ushaka gukora agasambusa k'inyama cyangwa k'ibirayi ubwo utariko aba bashyitsi banjye habakira ariko byaba bitwara ngera ubu buryo bwanjye nkoresha ubwo mbona bumbangukira yego kabisa ni vuba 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 ni urupapuro dukora muri sambusa biriya inyama ifarini ni umunyu gusa ni umunyu gusa ubu ngubu ni ifarini ni umunyu gusa twakoresha yego ingano ndi kuyubahiriza ingano ntabwo bivuze kungana neza kubera ko twese ntabwo turi butware yego ariko kugira ngo abantu barebe byibura ingano se tugendekereje aho biraza guhura ariko byanze bikunze ndabona bibuze guhura kuko bujya mu kazi abantu babiri byanze bikunze hazamo akantu k'akanyuranye ikinyuranyo nticyaburamo n'undi niyo mpamvu muzugurisha hari igihe haba arimo ibinini murawatema kiriya yego ariko njyewe ndijonjorera ubuzima buba yijonjoreye ariko byose biba byarutaniye ahantu hamwe ndi ku rupapuro yego iyo urupapuro rwabaye runini rugaragaza ko ikintu ari kinini kurusha ikindi eshatu n'enye bayita ruro cyangwa agakaragisha uburyo bwo gukaraga urupapuro kugira ngo yiyongere aha hari ifarini mudukubire 34 inshuro enye uharavamo amasambusa angahe kwishyira hano ku meza ugafata bya za biye ukagenda uyisiga uyikandiraho kugira ngo uze kubona uburyo uza gukora foromire ushaka niyo wazigereka gutya ntabwo zifatara kubera ko igipondo kiba cyahiye kandi washyizeho n'iyi fu ntabwo gishobora kugira gute ufate ijana na 36 ubwo nizo tugiye gukora ariko hari igihe zipfa bakagira urubabura ku muriro munsi reka tubigerageze ntizipfe yego igikurikiraho ni ugusunika rwa rupapuro kugira ngo ugende ugeza kuri ingano ushaka uza kuza kuzikandaho zikarambuka byibura ifatizo ni igihe ifatiraho agenda azipanga neza iyo umaze kuzipanga neza nkurikizaho kuza kuzisiga na iyo tape ukayitongeraho
aho tuze kubona uburyo tuzisiga nabona ko twamaze gukora uburyo bwo kurusunika ariko ari rutoya ari gatoya icyo tugiye gukurikizaho tugiye kuzisiga amavuta kugira ngo rurambuke rugere ku ngano tugira gute dushaka ubwo ibyo birangije akazi kabyo niriwe ari muri meza kubera ko iyi meza urabona bakari ko kazi kago ko kugira ngo ruze kuba urupapuro noneho turibuze kuba dukeneye kugereka izishaka yewe ubu tugiye gukoresha impapuro eshanu zigerekeranye yego turibuze kuvamo bipande dukatemo kane fanive yego imwe zirashatu enye harabura rumwe yego ubwo turazikanda gake kugira ngo zize kugendera kuri mezire imwe iyo birangiye genda zikanda gake gutyo gake ziringaniye kabisa ubwo iyo birangiye kongera amavuta kugira ngo zibe zigenda zirekurana kuko hari igihe amavuta abayeho makeya bikaba ngombwa ko zitarekura neza turaza tuzimurire kuri ya meza turazishyira hano ntabwo wakaraga nkukoreshe yaruro oya kirambuye yaruro ntabwo yihuta ubu ni uburyo bwihuse kandi bukora ku buryo nta cyagihe ufite abashyitsi no kuzirambuyisha intu z'amavuta n'intoki yego ni amavuta n'intoki yego kugira ngo wa mushyitsi utaza kurambirwa avuga ati se aba bantu ko bateze mu gikoni ariko n'umukiriya oya twahereye mu rugo n'umukiriya nawe ushaka kugira ngo umuhe ibyo akeneye bize kwihuta ubwo ahasigaye turaza kongera kururambura none twashyize kuri wa ku mufuniko turi bubaburireho ubwo dusubiye gusiga izindi mu gihe dutegereje ko tuza kureba iki wa mufuniko dukurikijeho gukata ibirungo kugira ngo ikirayi kize kujya muri ya sambusa kimeze neza cyane kirunze tugiye gukata rero bya bitunguru n'amasereri na puwavuro nako na puwavuro
Yes, nuko rero ibirungo tubikaranze bijya mu birayi, igitunguru, puwaro, sereri. Bategereza ko bishya. Cyane cyane kubare. Ari kwa kabutura Rayon Sports. Amazina ni abiri. Kwa kabutura. Izina ry'akazi. Kaba yongeyemo agasenda. Azadishyizemo n'agasenda kugira ngo. Yemo agasenda kumvikane. Wagushyira ahantu ari byiza. Urwo rurabaye. Umuntu uri bukibweho gikase kuriya. Yes, ibyo ngibyo wenda. Ubu tugiye gukora ikintu bita gusimbiza. Gusimbiza. Yes, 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 yes. Kugira ngo buri wese yishyire aha ngaha, Eva. Ni isura nshya. Iki ni ikirungo kabisa. Umunyu ushaka buriya abantu bimeze gutyo. Umunyu urimo. Umunyu nawo urimo. Kiravuze ngo shyiramo umunyu ugaburira abantu bimeze gutyo. Oya, kandi tugiye gukora ikirango. Mucho kumpyo utakanya uraho ndabona ikirugo cyamaze gukoramo yego dukora icyo bita ubicucuma cyangwa se kuminunga binomba yo dukora inombe dukora inombe kugira ngo na wa muntu wese uza kukijya ataza kuvamo gikunjagurikamo ni ruzungu yego kandi mbigira ukomeze ku mpapuro yego Yes, I'm going to go to the house. Rusa, urupapuro yes dukoramo za sabusa za cyangwa murabona ko rusa neza w'umuhondo rwose mwiza kandi nyuma yo gufata umuriro wari nta makemwa Kada sani karibu. Uditegereje ko kurukuraho. Yes. Neza. Gake kugira ngo Papuro rwa mbere rwabandore kaba rwabonetse tugiye gupima urupapuro rwacu mo ibipande bine uru ruhande rwa mbere tugiye gukata Gracias.
Yes. Ubu tugiye gutuma urundi ruhande nago rukate. Tawira ko twita amaguru. Tunganya impapuro zacu. Yes. Tugiye gukurikizaho icyo bita kore. Ifatisha za mpapuro mu gihe turimo dufunga za sambusa. Urabona ko hano harimo amazi. Tugiye gusukamo ifarini dukoroge turebe. Ugiye twakora kore turi bwifashishe. Yego. Nigomba kubifasha cyane. Ntabwo ari cyane. Ubwo turongeramo utundi tuzi. Ifarini n'amazi. Ya kore yacu noneho sasa niyo tuzana ugasiga kugira ngo urupapuro rufate niteza gushyiramo ibirayi amavuta ataza kwinjiramo imbere. Yes. Aho dukurikijeho rero gushyiramo ibirayi duke duke. Ibirayi byarahenze. Ibyo ni ibintu bimaze kumenyerwa. Aha rero tugiye kubaha isambusa. Umva hari ahandi hantu muzongera kujya. Girago isambusa yacu iya mbere tukaba turayikoze iya kabiri. Iya kabiri tukaza hano abantu tuba twateguye tuzihambuka kugira ngo amavuta yacu. Yego. Ahita ugarura gutya. Yego. Gushyira n'ikirayi. Bike bike kugira ngo amatwi ataza kuza duhe uko hano hari kore. Rero mu gikoni. Yego. Aya ni amavuta umaze gushyira. Tumaze gufunga isambusa zacu dushyizeho amavuta. Dutegereje ko ari bushye. Yego. Tugatangira tugateka za sambusa zacu tumaze gutegura. Ariko Fide, muri aka kazi ko gukora izi sambusa, ubona ahantu hagorana ari ahahe? Ahantu hagorana ni ugukora impapuro. Nibyo bintu bitinda. Nibyo bintu bitinda kuko ibyo bitwara umwanya muremure. Ariko iyo zamaze kuboneka ni ako kanya. Iyo zamaze kuboneka byo birihuta. Yego.
Yes. Tugiye kuzaza sambusa zacu. Genda ushyiramo gutyo gutyo. Hano gasima nabaza ni special. Ako yakunda ikirungo kiba gisa. Amazi ahita yuzura akanwa. Tariye Fidele yakoze ndi kuyireba. Yatangiye guhambuka. Ibiraha byacu bitangiye gutura rusange. Tugiye kwarura. Nyazazi nizo muri foko ibutare. Ibi nta byacu hano byahi. Birasa neza? Numuhumuro wacu utakishyura amafaranga ijana koko. Ako muri kubireba. Nkanjye gufasha ariko. Yasubizwe twayibagiwe disi. Kugira ngo bigaragare neza rero nuko tugomba kuba tuzobesha n'ifuro kugira ngo turinde n'umwanda. Bigishyushye. Mbese iyi nteko hari utayiyobokara? Nawe. Ari mu ndebe rwose. Nta cyakirungo ku ndebe kibagize. Iki kirungo muri kukireba? Kira aha rero. Abo ni nk'ubundi. Kandi dukwiye kugishyira kuri 200. Iki hari sa. Bakirya amagambo akahita abura yo kuvuga. Munyu n'uyu. Agasebera ako. Bero turyoherwa. Ndabona nuko twumvira ukuntu bimeze. Twe tumaze kubyumva, tugiye guha n'abandi bari bahari tubiteka, batwumvire batubwire uko bimeze. Niko bimeze. Hoti 250. Hoti 250. Imwe kabiri gatatu. Hoti 250. Wabimaze ninde?